Ndabaza mu nama. Ni ukujya amanserifiye. Umva rero, mwitonde, abagitifu bo mu 2050 barahana. Ese ko tuzaba tutakiri? Yaje. Abo nibo Yaje. dukeneye. Agiye kuza mu kanya, muramubona. Abo Original. Ewana, reka tubanze dushyiremo akaziki kagezweho, tubanze tukadensa mbere yuko dutangira inama. Wenda guhana kugushyira mu wundi mudugudu. Nabashimiye kuba mwageze nk'amaniga, ubundi naniga igisare. Mama, uranyumva? Yego. Yes, namwe baniga banje ndabubakira. Digitifu one. Digitifu one. Yes, giringo. Ngo batore undi. Ewana, murabona gitifu wanyu, icyifungo n'iki n'iki, isogisi riva zipa ahantu hose. Original. Mbere n'inyuma. Ewana, discipline mu nama, ubundi dukomeze. Ahangaha dufite imihigo myinshi cyane. Agitifu uhagaze drip. Original. Ojiba. Wewe mushyize muri girinka sha. Uyu nawe ni muri giringo. Uyu nguyu tuzabanza tumworose gake gake, kuko akunda kugira ibibazo byinshi cyane, ntabwo mbikunda. Gitifu wacu ahagaze ibirombe. Nababwiye ko uno murenge ntabwo twikoraho, turi abambere muri iki gihugu. Mube muretse mbanze nitabe icyuki cyanjye. Original. Oji. 4G. Yo, ndi mu nama, nakubwiye ngo turabirangiza mu kanya. Icyuma ni fresh cyane, ngende igitivu nimanukiye. Dukomeze inama. Aba yabaye. Reka twakire ibibazo duhite turangiza, njye sinjya mbarambira. Ikibazo, muyobozi. Wowe ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo cy'abantu batwirenzeho tubashoboye, umufashe si ku mavi. Ewan, kwiba. Nta kigenda bwaba. Aramutse namushyize ku ivi. Ikindi kibazo? Gitifu, njye mfite ikibazo cy'inkuba ziri kumerera nabi abana muri ino minsi, tubigenze dute? Icy'inkuba nakizeho kenshi cyane, ibyo twabihaye abanyerondo. Oji, oji, muyobozi, wewe bakirimo. Ikibazo, muyobozi. Nawe reka tuguhe ikibazo, baby. Njye mfite ikibazo cy'abasore bake mu mudugudu. Ya, murabona rero tumaze iminsi turaburiza ibiyobyabwenge, mwarabiretse? Twarabiretse, muyobozi. Ababinywaga bagiye iwabo, nicyo kibazo cy'abahungu ufite. Ariko umudugudu duturanye ndabatiramo abasore nka batanu sha b'inkorokoro. None se giringo, Yo. Nimba n'umwana nkamukunda, mukorera iki? Ewana, si ya gahunda. Imana nimbanukira. Twakunda. Inama rero aka kanya ubu irarangiye, turi muri 2050. Ndakeka twakwimanukira. Mwese muba mwambaye jipu zihenze, nanjye muba mubona Unabahagaze jipu mwamikazi. imbere n'inyuma bimanukiye. Reka rero dusoze. Gitifu. Hari ufite ikibazo? Ntacyo, muyobozi. Rero n'iki n'iki. Reka nshyiremo akabiti, tubanze tukavunemo gake gake. Muyobozi. Amaboko, amaboko.